Yesu ashimwe bene data. Tugeze mu mwanya mwiza wo kuganira ku ijambo ry'Imana. Uyu ni wa mwanya twubaha kubera ko muri gahunda nyine zigize amateraniro uyu mwanya n'uw'ingenzi. N'uw'ingenzi kuko tuba tugiye kumva ijambo ry'Imana. Imana ifite icyo yaduteguriye, ifite icyo yaduhamagariye. Ni byiza ko tuyitega amatwi kubera ko tuba twavuze byinshi tuyibwira kandi tuyizeye tuyiringiye ko itwumva. Biba byiza rero natwe iyo tuyiteze amatwi ikabona ko turimo kuyumva. Imana ibahe umugisha rero wo gutega amatwi ijambo ry'Imana. Mbere yo kwinjira mu byanditswe byera, reka mbanze senga Imana. Mana ndagushimye kubw'uyu mwanya mwiza utugejejemo. Uyu ni umwanya ukomeye, umwanya wo gutega amatwi ijambo ryawe. Mana duceye bugufi kugira ngo twumve iki tubwira kuri uyu munsi, kubera ko twamaze gusobanukirwa neza ko ijambo ryawe ari ryo kurya by'ubugingo. Twamaze gusobanukirwa neza ko ijambo ryawe turikeneye. Twamaze gusobanukirwa neza ko ijambo ryawe rifite aho ridukura naho ridushyitsa, riratwubaka, rikadukomeza, rikaduha imbaraga, rikaduhugura mu by'uru rugendo. Urakoze rero kubw'ijambo wateguye uyu munsi. Mana ndagushimye kuba untoranije kugira ngo ndivuge. Mana nciye bugufi imbere yawe, ntaba ari njyewe icyubahiro cyose kibi cyawe. Reka njyewe nce bugufi uvuge Mana, kandi abaguteze amatwi ubahe gufashwa. Mana iri jambo ritwubake, iri jambo rigira aho ridukora naho ridushyitsa. Mana riduteze indi ntambwe mu by'uru rugendo. Urakoze rero, ngaho bana natwe muri uyu mwanya tugiye kumara tumva ijambo ryawe Mwami. Utubere umwanya w'umunezero n'umwanya w'umugisha, utubere umwanya wo kunguka. Icyubahiro cyose tugihaye wowe, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Uyu munsi ijambo nahawe ni ijambo dusoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, igice cya 11. Turahera ku murongo wa mbere dusome, tugende ku murongo wa 13. Ni inkuru dusanzwe tuzi. Nk'uko nkunda kubivuga, ijambo ry'Imana ni ibyo kurya. Ni ibyo kurya by'ubugingo. Iyo tubigereranyije mu buryo busanzwe n'ibyo kurya bisanzwe, ibyo kurya byubaka umubiri, bizana intungamubiri. Ibyo kurya mu buryo bw'umwuka nabyo bizana intungabugingo. Imana idufashe. Ari nayo mpamvu nkunda kuvuga ko niyo ijambo ry'Imana ryaba rigarutse, niyo waba wari usanzwe urizi, niyo rwose waba aho hantu hazi cyane warafashe n'umutwe, ariko burya iyo rije jyumenya ngo hari impamvu, jyumenya ngo hari izindi ntungabugingo zije. Nk'uko no mu byo kurya bisanzwe hari igihe turya ibiryo bikatugwa neza kandi tukongera tukazabirya, bikatugwa neza kandi tukazongera tukazabirya. Imana idufashe cyane. N'ijambo ry'Imana rero nuko nuko nguko, niyo waryumvise rikongera rikaza ryongera rikagufasha, niyo ryongera rikaza ryongera rikagufasha. Ijambo ry'Imana riraryoha. Nta muntu winuba ngo biriya ngo nayisanzwe mbizi, ngo se kuki yongenga akavuga biriya ngo kandi ngo twasanzwe tubizi. Haba hari impamvu ribarije rizanye ubudasa, haba hari indi mpamvu. Ni nayo mpamvu rituryohera. Nayo mpamvu rituryohera. Ushaka kujya ahantu muvuga butumwa akabwiriza ku ijambo ry'Imana ugafashwa, undi munsi wazajya ahantu ugasanga nanone undi muvuga butumwa nirya vuze rya rindi, ukongera ugafashwa kurushaho, ukongera ugafashwa kurushaho kumva biguhaye izindi mbaraga. Nuko ijambo ry'Imana turitunze, nuko ritumereye, riraturyohera. Ntabwo tujya turyinuba, riraturyohera, turarikunda. Dushishikariza na bene data kurikunda. Bene data, mujye muryoherwa n'ijambo ry'Imana. Reka dusome rero aha ngaha. Umutwe w'amagambo haravuga ngo Yesu yigisha abigishwa be gusenga. Nuko ari ahantu hamwe asenga, arangije umwe mu bigishwa be aramubwira ati, data buja twigishe gusenga nk'uko Yohana yigishije abigishwa be. Arabwira ati, nimusenga mujye muvuga muti, data wa twese, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, uko bukeye ujye uduha ibyo kurya byacu by'uwo munsi.
utubabarire ibyaha byacu kuko natwe duharira abarimo imyenda yacu bose kandi kandi ntuduhane mu bitwoshya. Arababwira ati ninde muri mwe ufite inshuti wayisanga mu gicuku akayibwira ati inshuti yanjye nzimanira imitsima itatu kuko inshuti yanjye impingutseho ivuye mu rugendo none nkaba ntafite icyo nyizimanira. Uwo mu nzu akamusubiza ati windushya namaze kugarira ndaryamye n'abana banjye nabo nuko sinshoboye kubyuka ngo nyigushye. Ndababwira yuko nubwo atabyukijwe no kuyimuhera ko ari inshuti ye ariko kuko amutitirije biramubyutsa amuhe ibyo ashaka byose. Nanjye ndababwira nti musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa kuko umuntu wese usaba ahabwa, ushatse abona n'ukomanga akingurirwa. Mbese ninde muri mwe ufite umwana yamusaba umutsima akamuhibuye cyangwa ifi akamuha inzoka cyangwa yamusaba igi akamuha skorupiyo? None se ko muzi guha abana banyu ibyiza kandi muri babi, so mu ijuru ntazarushaho rwose guha umwuka wera aba mumusabye. Aleluya, Imana ishimwe. Iri ni ijambo by'ukuri dusanzwe tuzi. Yesu yigisha abigishwa be gusenga. Aha ngaha ijambo ry'Imana ry'uyu munsi riradukangurira gusenga kandi noneho gusenga ubudasiba. Nkunda gusoma izi nkuru zo muri Bibiliya kuko iyo usomye mu by'ukuri abantu bumva uko bimeze. Njya mvuga nti naho ubusobanuro bwa buke ariko nibura abantu bakumva ijambo ry'Imana uko riri uko ryanditse. Aha ngaha ijambo nabonyemo cyane wenda nshaka kuvugaho ngo uko bukeye duhe ibyo kurya byacu by'uwo munsi. Aha ngaha Yesu yashakaga kubereka ko bagomba gusenga buri munsi, urumva gusaba ibyo kurya bya buri munsi bwari uburyo bwo kubumvisha ko bagomba gusenga buri munsi, gusengera uwo munsi n'ibijyanye nawo. Aha ngaha rero ijambo ry'Imana riradusaba gusenga kandi gusenga ubudasiba. Gusenga ubudasiba niko ijambo ry'Imana rivuga kuko aha ngaha Yesu yavuzemo ikintu gikomeye. Yesu yakunda gutanga ingero cyane kugira ngo mu by'ukuri abantu basobanukirwe bumve n'uburemere bw'ibintu ashaka kuvuga. Atanga urugero ku muntu ngo wahinguka ku nshuti ye nijoro agize umushyitsi nta kintu afite, none akajya ku nshuti ye akajya gukomanga ati mbabarira mpe ku mitsima njye kuzimanira umushyitsi kuko angezeho ntiteguye. Nanjye ngo umuntu akaba yamusubiza ati namaze kwiryamira ntabwo nkukingurira naryamye n'abana banjye. Noneho ashaka kumvisha ko wa muntu atavuye ku muryango nubwo amubwiye ati aya masaha ntabwo ariyo agombaga kuzira, none ariko wa muntu ntavuye ku muryango arakomeje arakomanze kuko afite ikibazo, afite ikibazo cyo kuzimanira umushyitsi. Noneho undi urimo imbere nawe agera akibaza akavuga ati ariko ntabwo nanone sinubwo mvuze ngo ndiryamye ndasinzira ko sindi businzire kuko aracyari ku mugi aracyankomanga. Noneho akabyutswa n'uko amutitirije akamuha icyo ashaka. Aha ngaha Yesu yashaka kuvuga ati mu by'ukuri mu gusenga kwanyu ntimurambirwe. Yari azi neza ko hari n'igihe dusenga ntiduhite dusubizwa bibaho, hari igihe usengera ikintu ntuhite ukibona. Aha Yesu yashaka kumvisha ko niba usengera ikintu ntuhite ukibona wicika intege wibivamo wirambirwa komeza usenge. Nanagatamugoye akavuga ati ni wa muntu uri imbere mu nzu ageze akibwira akavuga ati n'ubundi sindi businzire gukora cyankomanga kugira ngo sinzire neza ahubwo ni uko mukemurira ikibazo. Nawe ati noneho namwe amasengesho yanyu nagumewe nimukomeze musenge, nimukomeze musenge kubera ko Imana irumva, Imana irumva kandi igasubiza. Imana itugire neza. Ni ukuvuga ngo tugomba gusenga ubutaramirwa. Hari ahandi yavuze ati
kuri wa mucamanza utarakiranuka gutaruhaga imana ariko umupfakaza mutitirije kubera ikibazo yari afite mucamanza rwose amara igihe atamwumva atumva uwo mupfakazi yaramuteranye aramwihore ariko kubera ko yakomeje agatitiriza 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 umucamanza ageze aharibwira ngo atumva nubwo ntubaha imana ariko uyu mupfakazi uburyo ntitirije reka mukemurire ikibazo kugira ngo nanjye nduhuke ikibazo aragikemura urumva Yesu yakoresha uburyo bwose bwo kutwumvisha agaciro ko gusenga ariko cyane cyane gusenga utarambirwa gusenga utarambirwa kudacogora kudacika intege kutiheba kutumva ko ibintu byarangiye kutumva ko byacitse kutumva ko noneho ushyizeho iherezo kutava ngo igihe natangiye noneho ndakiretse iryo jambo ku mukristo ntabwo uribaho ryo kuvuga ngo noneho ndabiretse ndetse kubisengera komeza usenge imana ishimwe komeza usenge komeza usenge ukomeze utitirize aha rero ikishimisha cyane kikanezeza umutima nuko ari Yesu wabivugaga nuko ari Yesu ubwe utanga izo ngero agira ngo yumvishe abigishwa be agira ngo atwumvishe twebwe bamwemeye bamukurikiye ko tugomba gusenga tutarambirwa tudacika intege tudacika intege kuko hari igihe ibisubizo kuko bitinda hari igihe umuntu asengera urubyaro bigatinda agashaka nko gucika intege akabona arakorera imana ntabwo atagize aragerageza kwihana aragerageza kureka ibyaha ariko akabona urubyaro rutinze kuza ariko iyo agumye mu isezerano byanze bikunze imana igera ikamusubiza dufite ingero z'abantu benshi bagiye bahabwa abana nyuma y'imyaka icumi nyuma y'imyaka cumi n'itanu nyuma y'imyaka itanu ariko urumva baba baragumye kuri urwo rugamba rwo gusenga gutitiriza kutabivamo kutarambirwa kudacika intege kutitotomba gusa wowe icyo ukora ni ugusenga aha rero ijambo ry'imana ry'uyu munsi bene data riradukangurira gusenga tutarambirwa tudacika intege tutiheba tutumva ko igisubizo hari kitakibonetse oya cyane nk'urubyiruko urubyiruko rwarutekereza aho bazabana umuntu agatekereza uwo bazabana azava he hari nubwo ubigerageza ukabijyamo ukabona hamwe biranga ukunze wumva muzabana ukabona biranze ugashaka ukajya ku wundi ukagerageza ukabona biranze aha ngaha ijambo ry'Imana rivuga ngo wicike intege komeza usenge ukomeze usenge isaha y'Imana nigera uzamubona uwo Imana yakugeneye aba ari umwe ntabwo ari benshi ni umwe icyo usabwa ni ugusenga nubona ibya mbere byanze ukabona wo wumvaga wenda wakunze wamukunze kubw'umutima wawe n'umubiri wawe n'iki ariko mu by'ukuri wenda ntari mu bushake bw'imana kubera ko iyo dusenga ibintu byose bitubaho iyo dusenga turi mu kuri biba biri mu bushake bw'imana bimwe biza ari amasomo yo kutwigisha ibindi bikaza ari imfashanyigisho ku bandi kugira ngo baturebereho nabo bige ibindi bikaza ari ibidukomeza mu rugendo ibintu nk'ibyo ngibyo ni ukuvuga ngo ku mukiranutsi w'imana nta kintu gipfa kumubaho gusa haba hari impamvu ikintu cyose cyakubaho imana yakemeye haba hari impamvu twebwe icyo dusabwa ni ugukomeza gusenga naho uguraga urubyiruko nubwira ngo iyo uri mu mana neza byanze bikunze isaha y'imana igeze imana iritamurura ikagukorera ibitangaza ubwo rero icyo dusabwa twebwe ni ugusenga ushaka kuba ushaka akazi bikanga ukagerageza akazi ushaka ukapurika ukagasengera ukumva nako ariko wajya ukabona ukabona biranze ntabwo byari mu bushake bw'imana urakomeza usenge ntucike intege uko gusenga kwawe rero imana ibiha agaciro igihe cyazagera isaha y'imana igeze ikaguha akazi keza kandi ukumva urishimye ka kandi kose wagiye ubura ntabwo uba ukikibuka nta n'agaciro kaba kagifite ahubwo akumva ko imana iguhaye niko kagira agaciro kandi kakagira umusaruro imana rero twigishe gusenga ubudasiba aha ngaha kandi imana ndayikunda yesu yagiye yigisha abigishwa be cyane
yagiye ababwira byinshi akamenera amabanga hari naho yageze arabwira ati mwebweho mugira amahirwe mwebwe mugira amahirwe yo kumenya ubwiru bw'Imana ati kuko abandi babyumva nk'imigani ntibanasobanukirwa ariko mwe muri abanyamahirwe ko mwahishuriye ubwiru bw'ubwami bw'Imana njyashima Imana ko yaduhishuriye ubwiru bwayo njyashima Imana ko ijambo ryayo ariko kuri kandi ko yari duhishuriye ikaduhishurira agaciro karyo n'uburemere bwaryo mu buzima bwacu bene data nagira ngo mbabwira ko ijambo ry'Imana rifite agaciro cyane ku buzima bwacu kubera ko ijambo ry'Imana narisobanura ngo ijambo ry'Imana rirarema ijambo ry'Imana niryo rikubiyemo byose uri mu bibazo ijambo ry'Imana riraguha igisubizo igihe cyose situation waba urimo yose ijambo ry'Imana harimo igisubizo kandi iyo dusenga mwuka w'Imana turimo byanze bikunze situation ugezemo Imana iguha ijambo rijyanye nayo Imana idufashe cyane ni nayo mpamvu burya abantu bagabura iby'Imana Imana ikugenera icyo kugabura kuri uwo munsi kuko ibiza umusaruro bizatanga no kuvuga ngo kuyoborwa n'umwuka n'ikize no kuyoborwa ni ijambo ry'Imana kumva iki ijambo ry'Imana rikubwira kandi ukacyubahiriza aha rero ijambo ry'Imana ry'uyu munsi riradusaba gusenga kandi Imana yaduha amasezerano meza avuga ko ridusaba tuzahabwa nidusaba tuzahabwa nidukomanga tuzakingurirwa nidushaka tuzabona ibyo ni ibintu byiza rwose tugomba kwishimira uko byamera kose ukabwira Imana ngo nubwo ikintu akibonye none ariko nziko uzakimpa kubera ko waravuze ngo nizo tuzahabwa iyo turi mu Mana neza tuyibutsa ibyo yatubwiye Mana waravuze ngo dusabe uzaduha burya umutima wawe ntacyo gushinja iyo umutima wawe ntacyo gushinja usabana n'Imana neza ndabyibuka iyo ukeneye Imana cyane ufite nk'icyifuzo gikomeye hari ukumusabana n'Imana cyane wumva ntacyo umutima ugushinja wumva wiyejeje neza none ukabwira Imana uti Mana ndabizi neza ko uri Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo hari imirimo Mana numva ashaka kukwibutsa kugira ngo ntabare kuri iki kibazo mfite kugira ngo ugaragare muri situation ndimo numva hari icyo ushaka kukubwira tuziranye ugatangira kwibutsa Imana imirimo ibyo bintu Imana irabikunda cyane kwibutsa Imana imirimo ibyo wakoze utabibwira abantu oya bibwira Imana kuko mubiziranyeho nayo bibwira Imana Izekiya murabizi ko igihe kigeze cyo kuva mu isi Imana yamutumyeho ngo arage ibye hanyuma agende nyine atahe ariko nta muntu ushaka gupfa niko turemye buri wese aba yumva yabaho kandi koko ni byiza kubaho nubwo iwacu ari mu ijuru ariko nta muntu bavuga ngo arashaka kugenda kukanya oya Ezekiya nawe byamubayeho rero igihe kigeze Imana imutumaho umuhanuzi ngo mubwiye ngo narage ibyo kuko iminsi irarangiye Ezekiya ntiyabyakira avuga ati oya ntabwo igihe cyo gupfa ntabwo igihe cyo gutaha ngo yerekere ivure arasenga ararira arasenga yibutsa Imana imirimo aba ati Mana ibuka ko nagenderaga imbere yawe ntunganye ibuka ibyo nakoze Imana yibuka imirimo aho ndakunda cyane haramfasha kwibutsa Imana imirimo kwibutsa Imana ibyo wakoze kwibuka Imana uburyo wavunnye kwibuka Imana uburyo wicaye munsi y'igiti kugira ngo utangize itorero kwibutsa Imana uburyo wabaye mu mashyamba ugendagenda uvuga ubutumwa ibyo bintu Imana irabikunda cyane igakora igira ikikora Imana iribukije ibyo bihe igira ikikora Ezekiya rero yibutsa Imana imirimo Imana yavuga ati kubw'ibyo numvise gusenga kwawe mwongera imyaka 15 yo kubaho myinshi Imana ishimwe ko yumva gusenga Ezekiya yarasenze ijambo ry'Imana ry'umunsi ni ugusenga kandi ni ugusenga ubudasiba buri munsi uko ubyutse ugisenga Imana wishimire ko yakurinze kubyutse bikemera kuhumetse bikemera uyiragize iby'uwo munsi ubundi ugende ujye mu mirimo igihe cyo kujya kuryama wongera usenge Daniyeli basengaga gatatu ku munsi gatatu
bagiraga igihe basenga gatatu ku munsi ngo nuko mu gitondo isaya saa 9 na ni njoro bagiye kuryama simbizi ndi bagukomeza ariko ni gatatu nuko ngo gusenga rero ni buri gishye ahavango uduhi byo kurya byacu by'uyu munsi yagira ngo uje ko buri munsi bakeneye imana buri munsi Imani dufashe bene data ntabwo dutinda iri jambo byo kuri twari turizi ariko Imana irongeye iratwibukije gusenga ubudasiba gusenga ugatitiriza kandi gusenga bijyana no gukiranuka kenshi yo dutangira gusenga utangira wihana wiyeza niba bavuze nabi niba warakaye niba watonganye niba ibitanejeje imana banza bikureho kwihana ni ngombwa kandi ukabwira imana mbabarira mana ntabwo byagenze neza nyeze ntunganye warangiza ugashima imana hari amasengesho yo gushima gusa ufite imana umunsi ndumva nje imbere ya gushima ibyo wakoze imana irabikunda cyane imana ikunda amashimwe imana idufashe jambo ryo munsi ni ugusenga bene data gusenga ubudasiba gusenga tutarambirwa gusenga gukingura ijuru gusenga kugira ibyo gusenga kurarema gusenga gusengera bene data gusengera isi gusenga imana ikureho ibyorezo gusenga imana itanga amahoro gusenga imana ihosha intambara gusenga abantu batuze gusenga gusenga ni ngombwa gusenga ni byiza bene data reka tubigire akamenyero tubigire umuco tubigire ubuzima wumve ko biri mu buzima kuko nawe bizagufasha gusenga biradufasha gusenga biduha kunesha ibyaha kunesha iby'isi gusenga bidushyiramo imbaraga ukaba muri uwo mwuka wo gusenga ukabana n'imana gusenga bene data imana ibabwira umugisha ndabakunda tujye muri iyo mudi yo guhora dusenga guhora twegereza imana natwe ni bitugirira umumaro kuko natwe tuba twigiriye neza dukeneye kubaho neza dufite amahoro dufite umutekano bisaba yo kudusenga buri gishe reka dusenge mana turagushimye kubwo ijambo ryiza utugejejeho iri ni ijambo rikomeye ijambo gusenga ni ijambo ritubereye mu gihe cya none ni ijambo ribereye buri wese wamenye Kristo gusenga ubudasiba kuko noneho tugeze no mu minsi ya nyuma bisaba gusenga mana utwambike imbaraga zo gusenga ku isi hose abagukurikiye mwami ongera ubambike imbaraga zo gusenga ongera ubashyiremo uwo mwuka wo gusenga ubudasiba mana buri wese ajye muri iyo mudi yo gusenga mana kugira ngo tubashe guhangana n'ibihe urakoze Yesu urakoze kubwo ijambo ryawe ryiza ngaho riherekeje imirimo n'ibitangaza n'abazaryumva mana bazafashwe naryo kandi icyubahiro cyose kizakomeze kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen.